map ugakora computer simulation ugahitamo umujyi rw'ubwoko bw'igisasu cyahoherezwa ukareba uko umujyi wahitumera hamwe imijyi yahiti huha ako kajya kudupapuro duto mu muyaga ibisaba ko hari igice cy'igisasu kigira uwo gikoraho kugira ngo atakaze ubuzima igisasu kirimbuzi kikimara kurekurwa mu kanya gato cyane kabarirwa muri kimwe cya miliyoni cy'isegonda rimwe ku muvuduko wa kilometri igihumbi ku isaha abaharangije kubiturika rinyeganyeza ubutaka ku kigero gisumbye kure cyane myinshi mu mitingito ibaho n'umutingito uhuye icyo uhuye nacyo cyose ariko hakaza kuza noneho imirasire ihumanye irimo X na gamma ikirere ubwacyo ntikiba kigihuye no guhumeka k'umuntu ibihugu bitandukanye bitunze intwaro n'ubushobozi kirimbuzi bishobora guhanagura ibinyabuzima ku isi mu kanya gato n'ibyasigara byabaho mu buryo bushya butari busanzweho nta nazi neza ubwari bwo uvanyeho isenya n'ubukana bw'intwaro kirimbuzi ubuzi nafatwa nk'igikoresho n'iturufu muri politiki n'imibanire y'ibihugu bivuze iki gutunga intwaro kirimbuzi mu isi y'ubu isi y'abanyantege aho kugira kashe zihagije n'ikoranabuhanga rihambaye mu bya gisirikare bitanga igitinyiro n'ijambo ku ruhando mpuzamahanga ntihagire uwikorereza kuba yagushozaho intambara kuko azi neza ko nawe ashobora kutayikura imbere urugero ruri hafi cyane muri iyi minsi ya vuba ku Burusiya ntawatinyutse gutungutsa ijambo intambara mu gihe nyamara bwigarurira uburasirazuba bwa Ukraine y'amahanga areba kubera iki intambara ku Burusiya uyu munsi yaba icyago gikomeye ku batuye isi mu gihe bwashozwaho intambara nabwo bugakora ku ntwaro kirimbuzi zabwo ibi Vladimir Putin uyoboye Burusiya arabizi bimutera ishema akabyigamba de la Russie abanyamerika baradutinya kuko twifitiye intwaro kirimbuzi n'intwaro kirimbuzi zirarimbura kuko mu gisobanuro gikomeye kiri ijambo kurimbura mu isi y'ubu intambara yajemo intwaro kirimbuzi akenyandiko zo mu gitabo cya Ezekiel muri bibiliya y'abakristo ngo intambara ya Gog na Magog nk'ikimenyetso cy'iherezo ry'ibihe haramutse habayeho umugambi mubisha wo guhindura isi itongo no gusiba ibiyiriho byose uhereye ku bimera inyamaswa n'abantu uyu mugambi ntiwagorana byakorwa mu gihe cy'iminota uyu ni umugambi wacurwa nande kuzihe mpamvu ntazo nzi gusa umuntu mu kwirema agatima no gushingira ku myemerere yatojwe ijambo riba rimwe ntibishoboka imana ntiyabyemera ariko nanone ikitashidikanywaho nuko imana atariyo yubaka imbunda ninacuri ibi bisasu kandi nzi neza kimwe nawe ko imana atariyo yarashe Little Boy na Fatima ari ku Buyapani intwaro kirimbuzi ntabwo ibihugu byose bizitunze nk'izo gukoresha mu ntambara ko kanya ni nk'iturufu no kwizera ko ntawatinyuka kubyikorereza abitera ubufaransa bwatangije umugambi na politike byo kwihagararaho muri ubu buryo mu myaka yabanje ntibwakomeza kwizera kurengerwa n'ubufatanye bw'abanyamerika rimwe mu ijambo rya General de Gaulle ijambo yavuze abwira leta zunze ubumwe z'abasoviyete wumve neza iki ntwaro kirimbuzi ari cyo mu by'intambara n'imibanire y'ibihugu umva uko yabivuze mu myaka icumi tuzaba dufite ubushobozi bwo kwicira rimwe abarusiya miliyoni mirongo inani nta ukinisha umuntu ushobora kwareka miliyoni mirongo inani icyarimwe nubwo nawe yabasha kwica miliyoni magana inani ntacyo bivuze n'ubundi twabafaransa ntitugeze kuri uyu mubare iyi ngingo y'isiganwa ry'ibihugu mu gushakisha intwaro kirimbuzi tuzayikoramo ibiganiro bibiri tugaruka ahanini ku nzira buri gihugu gitunze intwaro kirimbuzi cyanyuzemo ngo kizitunge inzira ahanini zuzuye ubwiru n'ubutasi byo ku rwego rwo hejuru hari inyandiko n'ibitabo byinshi wakwifashisha mu gusobanukirwa byinshi ku ngingo nk'iyi birimo Force Aérienne Stratégique Brighter Than a Thousand Suns A Personal History of the Atomic Scientist Essence of Decision Explaining the Cuban Missile Crisis The Unfinished 20th Century cyangwa The Nuclear Express amateka y'ikiremwa muntu ku isi yuzuye intambara n'imvururu ariko ngo icurwa n'ikwirakwira by'intwaro kirimbuzi z'ubumara byashyize muntu mu bushobozi bwo kuba yasenya umubumbe wose isi igahinduka burundu kugeza ubu uwo muntu ufite ubu bushobozi ni nde uyababarizwa mu bihugu icyenda bitunze intwaro kirimbuzi mu buryo buzwi abari nabo bazi kandi basobanukiwe neza n'ibyo zishobora gukora bahise bikorera akanama bahuriyemo ubu bahanganye n'ibindi bihugu ngo izi ntwaro zibaho ubushobozi bwo kuba ibihangange batazikozaho imitwe y'intoki batuzi isi kuri kuzicura hari umwanzi ariko izabo bahunitse nazo ntabwo zirasa udusasu dukoze mu mitima itera urukundo mu isi ntizinashinzwe kurwanya inzara cyangwa nanone ngo ziba ari imitako iri aho ni intwaro kirimbuzi nyine aka ni agatsiko ka Leta Zunze Ubumwe za Amerika Uburusiya Ubushinwa Ubwongereza n'Abafaransa abandi nabo babanje ubuhanga bwo gucura izi intwaro baburyamaho hashyirwaho n'amasezerano mpuzamahanga yo kuburinda ngo bigume hagati yabo ariko nyuma biza kubayobera ubu buhanga buza kugwa no mu biganza by'abandi agatsiko karaguka
hiyongeraho ubuhindi pakistani na israheli vubaha hiyongeraho na korea ya ruguru icyenda biruzura ubu n'ikindi gihugu nacyo cyarangiza gutunganyira niyo muna plutonium mu byacyo ku kigero bicurwamo intwaro kikabyereka isi aho cyaba giherereye hose nacyo cyashyirwamo kuko nta yandi mahitamo yabasigaye nacyo ako kanya cyahita gitangira gukinira mu kibuga cy'abakuru kikavuga isiga kangarana ijambo rikabikitonderwa abanyamakuru tukandika tukanavuga inkuru zifite imitwe mu nyandiko n'amajwi bitsindagiye biciyeho na karongo bikarangiriraho mu myaka yashize ubuhanga bwo gutunga intwaro kirimbuze byasaga n'ikimenyetso cy'igihugu cy'igihangange kitavugirwamo muri byose ariko uko imyaka ishira niko ubu buhanga bubisha burushaho gukwirakwira no mu bihugu bidasanzwe bikanganye mu byari byo byose cyangwa dutsiko duto duto yewe n'abantu ku giti cyabo umwumwe ashobora kugira atya ukumva yitungiye urusasu kirimbuze mu myaka turimo gucura atomic bomb biranoroshye kurusha uko benshi babikeka kuko ibiro 15 gusa bya uranium itunganije neza birahagije ku musore cyangwa inkumi nto y'umu engineer ngo abe yitungiye rwa kirimbuzi iwe mu cyumba rwa rundi rwahuho umujyi wose mu gihe nko guhumbya aho ariho hose ku isi kandi gitangaje nuko n'ibikoresho hafi ya byose bigurishwa ku masoko akinguye kuri buri wese n'ubuhanga bwo kwifashisha bya nyabyo buri henshi ku mbuga za internet atari imikino na bya bindi byo kubeshya gusa aha nabyo bigenzurirwa hafi bikomeye n'abashinzwe umutekano ku buryo kwibikaho bimwe mu bikoresho birimo ibitunganya iyi uranium ku buryo yakorwamo iki gisasu nabyo ntago byapfa korohera uwo ari we wese kubibona ndetse byonyine iyi uranium na za plutonium nabyo ntibyoroshye kubikozaho imitwe y'intoki agereranijwe ububi bw'intwaro kirimbuze n'uburyo buri gihugu buri mutegetsi arota kuzitunga n'ibintu bibiri bihabanye ariko wareba nanone uburyo abazifite bazikangisha batazigira bakavuga ari kijyana nta muyobozi utarota kuyobora igihugu kitavugirwa mu gityo mwisitse ukwiri ubu niba nahari yabizangira ibindi bisobanuro byatuma cyifuza gutegeka igihugu gitunze intwaro ya nyuma hidakinishwa ituma nta ugukoza urutoki mu mbono uko abyumva uko niko Irani n'ibindi bihugu mu burasirazuba bwo hagati biri muri marathon cyangwa se isiganwa ryo gutunga izi ntwaro nyamara kimwe mu bihugu bibarizwa muri iki gice gitunze intwaro kirimbuzi guhera mu myaka 40 ishize ni Isiraheli ni gute igihugu gitunga Isiraheli cyashizwe ejo bundi cyabashije gukoza imitwe y'intoki ku ntwaro irusha izindi guhambara mwisi turi mu bu intwaro icurwa mu bwiru bwa nyuma nibanga ririndishijwe inkota kurusha ndi mwisi Isiraheli gutunga intwaro kirimbuzi ni imwe mu nkuru zitangaje zuzuyemo ubufatanye bushingiye ku mabanga ahambaye n'ubugambanyi bwo ku rwego rwo hejuru mu mateka y'isi ni gahunda abayahudi bafatanyijemo n'abafaransa muri za 50 ahubwo bumvikanaga ko badakwiye gukomeza kwizera ikirere cyashinzwemo ibikoresho birindi bisasu kirimbuzi bahawe n'abanyamerika mu 1959 abanyayisiraheli bafashijwe n'abafaransa bahise bashinga ikigo gicura intwaro kirimbuzi mu ibanga rihambaye bagishinga kure Dimona mu butayu bwa Negev Isiraheli yazanye ubuhanga bwo kuzicura n'abahanga mu ntwaro kirimbuzi imirimo yafatwa nk'iy'uruganda kirimbuzi ubu Faransa wirambikaho ibiganza hagati abanyamerika barabikenze batangira kwishisha leta ya Isiraheli basanzwe bigirira indege zizunguruka isi yose zitatira ikirere cy'ibindi bihugu banyuze hejuru y'ubutayu bwa Negev babitera imboni ubutegetsi bwa Kennedy busaba ko Isiraheli bareka bagakora ubugenzuzi abayahudi baciye abanyamerika muri humye bahimba umugambi ukomeye wo gukomeza imirimo yabo bicurira intwaro kirimbuzi kandi batanatumye umubano w'ibihe birebire bagirana n'abanyamerika wangirika ako kanya abayahudi bahise bashinga ibyumba bigari bashingamo imashini nini zizwi na bose zitunganya ingufu za nuclear ku mirimo ya gisivile zinatanga amashanyarazi ikipe y'abanyamerika yarazungurutse rwose bibwira ko barangije kubona byose ku mirimo yo mu kigo cya Dimona ariko ntibari bazi ko abanyayisiraheli aho n'ubundi aho munsi y'ibirenge byabo bari bari kwikomereza akazi bicurira ibisasu kirimbuzi hari inzobere zemeza neza ko mu 1967 mu ntambara yiswe iminsi 6 nabwo Isiraheli yari yararangije kwibikaho imitwe ibiri y'ibisasu rutura bya kirimbuzi mu ibanga Isiraheli n'ubundi yari mu gatsiko k'ibihugu byifite intwaro kirimbuzi ukunira ko yaje gutinya ko Irani yazitunga nayo nyamara ubwo Isiraheli yavirwagaho indimwe n'ibihugu by'abarabimpande zose mu marembo yayo iyo ngo intambara y'intwaro zindi nanirana Isiraheli ngo yari yateganije guhita ibi bisasu kirimbuzi bibiri ibirimbuza Misiri na Siriya bakayamanika nk'abayapani mu ntambara ya kabiri y'isi ikiswe na Isiraheli Plan B Isiraheli yakomeje guhakana ntiyigeze itungura ngo yemere ko itunze intwaro kirimbuzi inihagararaho yanga gushyira umukono ku masezerano ahagarika ikwirakwira ry'intwaro kirimbuzi ngo itazacibwa urubanza ku kurega ku mategeko n'amasezerano mpuzamahanga byose abayahudi bari barangije kubitekerezaho kuva ku nyuguti nkuru kugera ku kadomo ka nyuma kuri iyi ngingo nubwo aka kanya Isiraheli nta gushidikanya kukiriho itunze intwaro kirimbuzi ntibiyikwira mu mutwe kumva ko hari ikindi gihugu cy'abarabu impande zayo cyatunga izi ntwaro nyamara ku itariki ya 7 z'ukwa gatandatu mu 1981 iri banga kimomo nabo bararyimeneye baritungisha intoki Saddam Hussein wa Iraq batudufashe hasi wirinde no kudusomborotsa kuko twakwereka
Ibi byavuye kuki? Saddam muri za 70 mu gihe cy'ikuzo rye ubutegetsi bwe bwari ntanyeganyezwa amafaranga ya petrol amushashagiraho hanyuze hose. Yahise agira igitekerezo cyo kwinjiza Iraq ye mu ruhando rw'ibihangage n'agatsiko k'abadakinishwa ku ngufu bafite zo kurimbura. Igisekeje cyangwa kinatangaje n'ubundi nuko Saddam nawe yahindukiye agahanga amaso ku Bafaransa babandi n'ubundi bari bamaze gukorana na Isiraheli bahera ko barubaka batangira gutunganya plutonium yo ku rwego rwa gisirikare icurwamo intwaro kirimbuzi. Neza neza aba Bafaransa bubatse ikigo cya Dimona muri Isiraheli ni nabo bubakiye Saddam Hussein icyaho Iraq hafi ya Baghdad. Nawe intwaro kirimbuzi yari arimo zikozaho imitwe y'intoki. Ariko kuri iyi ngingo kugurisha ubu buhanga kuri Isiraheli na Iraq icyarimwe, icyo Bufaransa bwakinaga nacyo ngo cyari icyago. Ni akazi kamara imyaka itari mike. Mu 1981 abayahudi batoroshye mu by'ubutasi, ibi nabo byabagezeho nubwo byari ibanga rikomeye ariko ntibatsindijemo. Indege bakunze kwita impigi z'ikirere zahagurutse Yerusalemu zidakina, zirenga ku mategeko yose mpuzamahanga zihangara ikirere cya Yorudaniya na Arabia Saudite, zititaye ku by'imipaka, zica hasi cyane hafi gukoza amababa ku mucanga w'ubutayu ku bilometero bitabarika zikwepana na za radari. Zirekurira ibisasu bifite uburemere busaga toni imwe kuri iki kigo cya Uzihak muri Iraq gihinduka umuyonga mu masegonda make. Ni kimwe mu bitero byizweho neza. Abayahudi bapimye ikirere isegonda kurindi ku buryo ibi bisasu biraswa centrale nucléaire itaratangira imirimo ngo hirindwe ingufu zihumanye z'imirasire yari gusohoka muri iki kigo muri Iraq. Saddam Hussein aha yabuze ayacira n'ayamira umugambi w'intwaro kirimbuzi inyuma y'amamiliyari menshi y'amadolari y'Abanyamerika yawushoyemo umuca mu myanya y'intoki. Mu ibanga rikomeye Isiraheli yakomeje kwikuriza ububiko bwayo bw'intwaro kirimbuzi kandi ikomeza guhakana cyane rwose ivuga ko itakinisha gutunga bene ubu bwoko bw'ibisasu. Ariko mu 1986 mu ibara nkuru naryo riteye nk'iryo muri filime za Hollywood, ibanga rya Isiraheli ryahise rihinduka kimomo mu minota mike isi yose yari igiye kubona gihamya kwitunze intwaro kirimbuzi. Mordekai Vanunu, umwenjeniyeri w'umu Isiraheli wakoraga mu kigo gicuriza intwaro cya Dimona, ntabwo yumvikanye n'iki gitekerezo cy'uko Isiraheli igihugu cye n'inzika n'umujinya cyari gifite cyatunga intwaro kirimbuzi. Yari azi n'imigambi yose yatumaga Isiraheli yifuza bikomeye ubu bwoko bw'intwaro. Aha Vanunu yahise ashushanya imiterere yose y'ikigo cya Dimona, afata amafoto yerekeza i Londres mu Bwongereza. Uwari kubimufatana mu bashinzwe umutekano wese yari kumunyuza urusasu mu mutwe nta gushidikanya, kuko ngo inzego z'ubutasi buri gihe zahozaga ijisho kubakoraga kuri iyi gahunda y'intwaro kirimbuzi. Ibi ariko nawe yari abizi. Akigera i Londres yahise yerekeza ku biro by'ubwanditsi bw'ikinyamakuru rurangiranwa Sunday Times. Iki kinyamakuru nacyo cyafashe umwanya wo kubanza kugenzura ibyo injeniyeri Mordekai Vanunu yavugaga, kuko yari imwe mu nkuru zihambaye mu kazi k'itangazamakuru aho ariho hose ku isi. Hagati aho nawe yakomeje kwizengurutsa hirya no hino mu bwiza bw'umurwa mukuru w'Abongereza. Aha yarishutse kuko atari wenyine, ibiro by'ubutasi bwa Isiraheli Mossad byari bimuri inyuma intambwe ku yindi. Ntibyatsinze mu byo yari arimo abakobwa n'inzoga byamuhumye amaso, abamenyanye n'umukobwa yabengutse basohokana rimwe kabiri gatatu, ubwa kane umukobwa mwemeza ko bafata indege bakerekeza i Roma gusura mukuru we. Injeniyeri Fanunu usa n'uwari wibagiwe uburemere bw'ubugambanyi yari arimo yarabyemeye. Akigera i Roma yatewe agashinge ubwenge burayobyikwa, yongera gukanguka ari Yerusalemu ku cyicaro gikuru cy'ibiro by'ubutasi Mossad, yajyanywe mu nkiko ku cyaha cy'ubugambanyi. Thomas Reed wanditse igitabo The Nuclear Express kigaruka ku mateka y'intwaro z'ubumara n'ikwirakwira ryazo mu isi. Hati byari igikuba n'ibyago kuri Isirayeli, byose byari bishyizwe ku karubanda mu maso n'amatwi y'isi yose uretse bombe A. Amafoto yatweretse n'uburyo bari bagiye kure bacura ibindi kirimbuzi birimo na za bombe netro, bari bari gucura ibihanya kirimbuzi. Mordekai Vanunu mu 1985 yahise acibwa urubanza ahamwa n'ibyaha by'ubugambanyi no kumena amabanga y'igihugu, hakatirwa igifungo cy'imyaka 18 irimo 12 y'ubwigunge, aho yagombaga kuba wenyine kimwe mu bihambaye bibaho. Abazi uyu muyahudi Mordekai Vanunu nk'umuavoka w'igihangange muri Isiraheli Avigdor Feldman wamuhagarariye yavuze ko nta muntu n'umwe wihagararaho yigeze ahura nawe mu buzima bwose nka Vanunu. Mu majwi yafashwe ubwo yahatwaga ibibazo n'inzego z'iperereza, ibiganiro byaje gushyirwa ahagaragara ndetse bindandikwa mu kinyamakuru Haaretz bigaragaza ko Vanunu yahise asaba gukurirwaho ubwenegihugu bwa Isiraheli, barabimwangira arigumura yanga kuvuga ikiyahudi burundu. Ahakana ko nta kintu na kimwe gihuriyeho na Isiraheli, ariko nanone imyaka yose yakatiwe yarayifunzwe aza kurekurwa. Mu kiganiro n'abanyamakuru akiva muri gereza ati: sindi umugambanyi, sindi n'intasi, ikindi nta leta y'abayahudi ikenewe, ibyo mwirirwamo byose ni ubusazi, ahubwo igikenewe ubu ni leta ya Palestine, kuko twebwe abayahudi ba nyabo dushobora gutura kandi tukabaho neza hariho hose ku isi. Iba amateka yacu yabitangira ubuhamya, nta n'impamvu yo gushinga leta itwitirirwa, ahari ubutaka hose twahaba mu buryo ubwo ari bwo bwose, n'Imana yo mwijurira abizi.
hikangwa buri munsi ko bwumvikane buke urwango no guhora hagati ya Israheli n'ibihugu by'Abarabu bikikije bishobora rimwe kuzateza intambara kirimbuzi mu burasirazuba bwo hagati. Jeffrey Richardson n'umushakashatsi mu kigo cy'ububiko bw'inyandiko cy'Abanyamerika ati leta ya Iran ikimwe n'ibikorwa by'ubushotora n'iterabwoba yagaragayemo mu bihe byashize si igihugu ari we wese yakumva tuje kiramutse gitunze intwaro kirimbuzi. Nubwo Iran yatanga ibisobanuro byo kwihagararaho ariko ntibyabura gutera impungenge. Isiganwa rigamije gukoza imitwe y'intoki ku ntwaro kirimbuzi rirakomeza. Muri iki gice n'ubundi Libani ijisho ryayo naryo rihora ku bubiko bw'intwaro kirimbuzi za Pakistan mu buryo bw'ubutasi bwinshi no gutakamba ngo ihabwe ibikoresho n'ubuhanga bwo kuzicura ngo yicare ku meza y'abakuru ikinire mu kibuga cyabo. Israheli nayo ngo icungira hafi Iran na Libani ngo yiteguye gusuka amazi byihuse kukabatsa kari ko kose kakwatswa kaganisha kuri ingingo yo gutunga intwaro kirimbuzi iruhande rwayo. David Albright yari perezida w'ikigo cy'ubumenyi n'umutekano w'igihugu ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati Pakistan possède beaucoup plus d'une tonne de matériel nucléaire. Pakistan ubifite toni irenga y'ibiturika kirimbuzi. Ahanini birimo uranium itunganije ku rwego rwo hejuru ruhagije ngo acurwemo izindi ntwaro kirimbuzi na plutonium. Ibi bombe kirimbuzi byayo irabifite ndetse n'ibigo bya ngombwa byo gukomeza kubicura uko ishaka. Et il a les installations nécessaires pour fabriquer toutes ces choses-là. Nubwo atari mu buryo bworoshye ariko intwaro kirimbuzi zirakomeza gukwirakwira n'ibindi bihugu bigakomeza kuzicurira bigafashwa n'ababishyigikiye cyiye ku murongo umwe w'ibitekerezo n'inyungu ku ikarita ya politike mpuzamahanga. Hirya mu burasirazuba buhera Korea ya ruguru nayo intwaro zayo yazimurikiye isi ku mugaragaro mu magerageza ahoraho. Richard Rhodes yakoze ubushakashatsi hanandika igitabo The Making of Atomic Bomb ati La Corée du Nord est désormais une puissance nucléaire. Korea ya ruguru ubu nta mpaka itunze intwaro kirimbuzi. Ni ikibazo gikomeye cyane kandi kiruhanije kugikemura kurusha uko abantu benshi babyibaza. Isi uko imyaka ishira niko ikomeza kuba ububiko bw'intwaro zayihindura kwitigeze ibaho na rimwe mu mateka yashize. Ni gute abategetsi bageze aha intwaro z'ubumara kirimbuzi zanyanyagiye zite? Ejo ninde ushobora nawe kuba yazikojejeho imitwe y'intoki? Buri gihugu kizitunze cyabigezeho gite? Ibindi bice by'iki kiganiro uzabikurikira muri nimero ikurikiraho y'ibirari by'ubutegetsi. Ubwo tuzagaruka ku mateka y'icurwa ry'izi intwaro zifite inkomoko mu ntangiriro z'intambara ya kabiri y'isi ubwo Budage bw'abanazi bwaseganwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Buri gihugu cyifuza intwaro isumba izindi zose. Nansoreje ikiganiro ibirari by'ubutegetsi cyo kuri uyu munsi. Wumvise inzira ya Israheli, inzira yanyuzemo uyu munsi bitunze intwaro kirimbuzi. Ubutasi bwakozwe n'intambara ihoraho ngo hatagira ikindi gihugu kibigeraho hafi yayo. Mu gice gikurikira tuzerekeza ku bindi bihugu nabyo bizitunze. Ni ikiganiro ibirari by'ubutegetsi wumva saa moya n'igice mu gitondo na saa saba n'igice buri cyumweru kuri Radio Isango Star 97.5 FM no kuri internet kuri www.isangostar.rw. Utanga ibitekerezo kuri iki kiganiro kuri 0722 2222 2444 cyangwa kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook. Njye Alphonse Muhire Munana. Salam Shalom. Naho buta.